Mpika mukasi ni Virginia, ntuye mu karere ka Karongi mu murenge wa Mubuga. Jenoside yabaye mu murenge wa Mubuga ihasiga ibikomere birimo gupfakara impfubyi n'abagize uruhare muri Jenoside, nabo babura ababyeyi, bamwe barafungwa, ariko kugeza ubu ngubu turi kwifatanya na Mubuga Biocoffee. Yaje hari imisozi idahingwa kubera intege nkeya n'ibihunga, iraza itubwira ko tugomba gutanga imisozi tudakora ngo itange umusaruro, bo bakayiteraho ikawa zikaduha umusaruro twifatikanyije. Rero twabyemeye neza, tubahereza amasambu barakora. Ni ukuvuga ngo Biocoffee yaje ari igisubizo ku bijyanye n'amateka ya Jenoside. Ubwo rero yaduhaye akazi, n'abatari bafite ayo masambu babaha yaduhaye akazi, turakora tukabona ibyo tutabonaga, ibyo mbese tutigezagaho turakora tukajya tubibona buhoro buhoro. Ni ukuri rero turashima Mubuga Biocoffee yaje nk'igisubizo cy'amateka mabi ya Jenoside.